Reka nkwifuriza ibyiza dukomeje kubona ku Mvano TV. Tubashimire ko mukomeje kutwereka ko mudukurikira. Aka kanya nje kukugezaho amafunguro wakwibandaho mu gihe ubana n'umuvuduko ukabije w'amaraso. Iyi ni indwara ikomeye cyane kandi yica abantu benshi ku isi. Iyi ndwara rero aho ibera kaga, ushobora kubana nayo igihe kirekire ahubwo ukayimenya ari uko yakurembeje. Mbese ishobora kukwangiriza utari ubizi, ukabimenya igaruriro ryararenze. Niyo mpamvu tugirwa inama yo kujya dufata ibipimo byacu ku buryo buhoraho. Muri iyi nkuru rero tuje kubagezaho amafunguro abantu baje gusanga babana n'iyi ndwara bakwibandaho, kugira ngo babashe kugira ubuzima bwiza, ibipimo biba byasubira ku bisanzwe cyangwa se be kurembywa n'ibyo bariye. Muri ayo mafunguro twabonamo imboga rwatsi. Izi mboga zikungahaye kuri potassium, ikaba ifasha impyiko zawe gusohora sodium idakenewe mu mubiri no ku muvuduko w'amaraso ukagabanuka. Muri izo mboga twavuga nka kale, izizwi nka sukuma wiki, epinari, isombe, amababi ya beterave, amashu hamwe n'izindi. Ariko nanone kandi tukibuka ko umunyu mwinshi atari mwiza, bityo ngo umuntu bibaye byiza yagakoresheje akayiko gato k'umunyu ku munsi wose. Ni ukuvuga ko umuntu bibaye byiza igipimo atakarengeje ari garama 2.5 ku munsi. Andi mafunguro yo kwibandaho mu gihe ufite umuvuduko ukabije w'amaraso ni inkeri. Inkeri ziboneka mu moko menshi, cyane cyane izitukura ndetse n'izisa n'ubururu, ariko hanabaho n'izindi nyinshi n'iz'umukara zibaho. Ziba zikungahaye rero kuri flavonoids, izwiho kugabanya umuvuduko ukabije w'amaraso. Bityo ku muntu ubana n'umuvuduko ukabije w'amaraso, kurya inkeri nabyo biri mu byamufasha. Irindi funguro wakwibandaho kandi ni beterave. Benshi bakunze kuyikoresha nk'uruboga rwongera amaraso, nyamara burya beterave ni uruboga rubonekamo nitrate, zizwiho kugabanya byihuse umuvuduko w'amaraso, ku buryo nyuma y'amasaha 28 unyoye umutobe wayo, umuvuduko uba wagiye ku gipimo cyiza. Wakora umutobe cyangwa ukaziteka, byose birashoboka. Ikindi kintu kandi wakwibandaho mu kurya mu gihe ubana n'umuvuduko ukabije w'amaraso ni amacunda na yawurute. Niba ushaka gukoresha ibikomoka ku mata, nyamara ukaba ufite umuvuduko ukabije w'amaraso, usabwa kwinywera amacunda cyangwa se ugafata yawurute. Amacunda aba yakuwemo amavuta, akaba ahubwo akungahaye kuri calcium ituma aba meza kuri wowe ufite umuvuduko w'amaraso. Gusa niba ushaka kumva uburyohe wakoresha yawurute. Ariko inziza kurenza izindi ni zirimo amasukari make, cyangwa se ukikorera uruvange rw'amacunda n'imbuto ukaba wabyinywera. Irindi funguro wakwibandaho kandi mu gihe urwaye umuvuduko ukabije w'amaraso ni imineke. Kubije kuri uyu mwanya si uko ibyabanje bigirusha byinshi, ahubwo imineke iri ku isonga mu mafunguro akungahaye kuri potassium, bityo kuyifata kenshi biruta kuba wafata izindi nyunganiramirire mu gihe urwaye umuvuduko w'amaraso. Mu gitondo ufashe umaze kurya igiri togosheje, biba byiza cyane cyane kuko ngo uragufasha. Irindi funguro kandi wakwibandaho ni amafi. Hano tubanze tuvuge ko amafi yose atari meza, kuko nk'amafi yumishwa hakoreshejwe umunyu ntago aba ari meza. Nanone kandi amafi yo mu nyanja ngari aba arimo umunyu mwinshi cyane, nayo si meza. Amafi meza avugwa hano ni salmon, mackerel n'andi menshi akungahaye ku binure bya omega 3. Ibi binure kandi bikaba ari ingenzi cyane mu kubyimbura no kugabanya umuvuduko ukabije w'amaraso ndetse no kurwanya cholesterol. Ushobora kuyotsa mu ifuru, ukashobora kuyitogosa cyangwa se ukayikaranga. Amafi ni meza muri rusange, gusa bikaba byiza ukoresheje amavuta ya elayo aho gukoresha abonetse yose. Irindi funguro wakwibandaho kandi mu gihe ufite ikibazo cy'umuvuduko w'amaraso ni utubuto. Iyo havuzwe utubuto, haba havuzwe inzuzi z'ibihaza, ibihwagari, sesame n'utundi turibwa twaba dukaranze cyangwa se twumye. Ni isoko ya potassium na magnesium, ikaba imyunyu ngugu izwiho kugabanya umuvuduko ukabije w'amaraso. Gusa mu kudukaranga si byiza kongeramo umunyu. Irindi funguro wakwibandaho kandi ni tangawizi. Tangawizi hamwe n'ibindi birungo byo mu bwoko bwayo nk'ikinzari bizamura igipimo cya nitric oxide mu maraso. Iyi ikabizweho gufasha imiyoboro y'amaraso kwaguka, bityo umuvuduko yagenderagaho ukagabanuka. Ibi birungo rero ni byiza, hari n'ibindi byinshi bishobora kugufasha birimo n'umwenya na teyi n'ibindi n'ibindi. Ibiribwa byose rero umuntu yakoresha mu gihe arwaye umuvuduko ukabije w'amaraso ntabwo twabirondora ngo tubivemo, gusa ibi nibyo by'ibanze twabateguriye umuntu ashobora kubona byoroshye kandi akaba yakwifashisha. Tubifurije rero kugira ubuzima bwiza, tunabifurije no kwita ku mirire yanyu.
kubera yuko ibyo turya bitugiraho ingaruka nziza cyangwa mbi bitewe nuko twabiriyemo. Tubifurije rero kubaho kwa mu byifuzo. Turabashimiye.